Muzi ko mwamfata njye. Kumanina. Sipfuye, nabyaye. Sha. Sha. Reba, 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 reba. Icyo cyatanga kuraku. Zagere banguriye mu gitondo, reba. Sha, naribi. Guhera muri 87 ndimo icyatanu. Ariko mwatwumvikana. Twumvikana ibiki? Kuba waragiye kundangira umuntu wo kwifasha. Iriya ndaya rero iyanjye burundu burundu ngiye kuyigura. Nasi komisiyoneri. Mundi komisiyoneri w'indaya. Cyangwa icyatanu cyanjye sha. Ntuzamwice. Reba, reba, reba. Sha. Reka ye. Ndafunitse kubera wowe. Wari Wafunitse icyatanu cyanjye. Ukuboko. Ahubwo ndarangurira insimburangingo. Ahubwo ndanagukuramo. Icyatanu cyanjye. Ibaze guhera muri 2000. Ahubwo ni 2001. 2003. Bacama. Ahubwo ujya mva vumesha icyatanu. Uriya icyatanu cyanjye. Uriya icyatanu cyanjye. Ndakiguha, ndakiguha. Ariko bro, uriya mu mafaranga yanjye icyatanu. Noze icyatanu cyatuma nkungira gutya ngandebera mwana. Ari icyatanu ngenda kiguha. Ubwo ni usibye n'icyatanu nanaguha bibi. Njye urandenganyije, sibyo? Kuba waragiye kunyereka indaya, ndabizi uri komisiyoneri y'ibintu byose. Indaya ndabizi, indaya ziba ziri ahantu hose. Ubwiye nk'umuntu wo muri karitsiye ati, meze nabi, ndwana ujye kunyereka n'iki n'iki. Ariko uramvunnye ukuboko, ngiye gukorera amafaranga yo kukwishyura, ubusa ndakura hehe? Kandi noneho nkora icyo ushaka. Ariko uzi n'ibindi, reka iki cyatanu cy'umufuka wawe nyireke n'isura yawe nyihorere, ahubwo nyamene kuko niyamimukiye. Uzakungukiraho magana. Uzanyungukira? Iyi 500 uzakunde. Ubwo ntabwo nageze nagukomye ikigeri kimwe. Ugize ngo iki? Banjye birangiye, hari icyo bimbwiye se? Ningufata nzongera ngo uhome. Dore satani, toka satani kwa jina la Yesu. Reka mbwire satani, reka mbwire nuza. Uru ngubu ko wirukanka uruboyi. Mbonye wirukanka nkagira ngo utewe wenda na batayo y'inyamaswa. Iki kigoryi nacyo si ya nshuti yawe nawe akunda ikize. Ubu nirukanse no kuvuga ngo urarwanye gusa. Ku cyatanu bamuretse, ntabwo abizi mukuru wanjye kuko yagiye mu gisirikare nagaruka. Ahubwo yaguhama akakwica. Ubu ngubu nirukanse kubera ngo bakwambuye wowe. Warugoryi ntabwo undi se mufatanyije, si mwe mugendana. Bande, bande ndakubaza. Ukinguye umutima ku bintu by'amafuti kandi ntibikubwiye wangegerawe. Ariko wowe mbwira icyo ubundi. Ubwambuzi bwawe, ubwambuzi bwawe. Bwambuze bwawe se? Ubundi iki gihugu ni icyanyu umuntu. Reba, ejo bundi wibye inkwavu zo kwa Thomas, urumva baragufata barakubabarira. Noneho reba wa mwana wo kwa zo kwa Dismas, niwe wamwambaye amafaranga 3500. None ahubwo yakoze kukujigusha cishe gusa. Ari mujye muguma mu biti. Nawe baburetse. Ariko ndeba iki, ndeba ibiki, ahubwo wowe ubwambuzi bwacyo gusa. Ahubwo iyo biza kuba ari njye mba nkwemeje ikigoryi gusa. Nyemeje icyo wabwa. Oya, uretse ndaza kubarangira n'ahantu utuye ajya gutura mu irimbiwe. Zibase. Ariko ubu ko ufite amaboko n'amaguru, kuki udakora ngo wishyure? Amaboko se wawanjije wowe ntayifite. Ni ukwirwa cyambaye ibintu bimeze nk'ikariso mu mutwe gusa n'ibipantaro bimeze nk'ibidoze mu birangiti. Yamaze. Ariko sha mu Ruhengeri. Kuka amenyo. Ufite angahe se? Ufite angahe? Ikijiji gusa n'amatwi ameze nk'ay'urubaka. The fuck you. Agashwingi. Nabe nanjye reba ukuntu kareshya, wagira ngo ni karya nk'imfundiko za Sadio Mane. None nagakara ubundi wazambwiye nkaguha mukorogo wa mushiki wanjye. Gakaraga umuntu uwo mwanda wa nkobe n'izo nkweto zimeze nk'iz'ibimugasa, ubwo niyo mpamvu wambura. Kagume kantuke none. Wintera ubwoba. Zibase. Ibeshye si ibeshye, ibeshye. Nuko bambubuje guterana amabuye. Reka Urwo ye. rutwe rumeze nk'akawunga bakase nabi nyine rushwanya. Ubona cya kigenzi cyawe. Kandi urwo rutwe nawe rumeze nta n'imbaraga rufite. Mwana, umva nkubwire, umva nkubwire. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ugahagarara, ndahita mbarangira n'ahantu utuye gutura mu irimbi. Toka satani. Nyakubahwa mpyisi we, aruna wa rwambuzi uhagarara aho ngaho. Urabona ngo kiranyambuka. Itariki nicyo nakubwiye, tariki 50 zagize nakubwiye. 50, 50 se turi mu kinyejana cya so? Utangiye kuzanamo iby'ababyeyi, sense sise zivaho. Zivuyeho. Zivuyeho. Ziva zijya, ndashaka 500 byanjye. Cyane cyanjye nayo ngwaye noneho. Nkurekesha. Namenya ndanagukubita ubu. Njye ayanjye ndayashaka. Ubundi rero wowe kujya mukura n'agawukunda siba nkubise bakaca igisebe mwese ndarabambuye. Yampaye, uramenye ako kantu ni kabi. Ubundi aruna wampaye ayanjye. Warwana umenyeye. Wampaye ayanjye. Menye ko ubwa mukuru wanjye. Genda kumanina. Ariko sha, mu Ruhengeri ko bari gutanga. Aruno, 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 Aruno. Iki kiriya gihugu se cyanariye baro kikambwira ngo kizamuha 500. Ubwo wowe gute ujya gutiza bariya bantu? Kiranyambuye. Narakubwiye, niba hano umuntu aguze ibintu aba ari ibyo kuguma hano mu rugo, ngaho buri mu biki? Niba ngize isaha nibwo ngo ikibyukira uje urukuriramo iki gitondo, ubwo sindakubwira nti. Gusa we muri make umfashije iki? Uwo mumena ngono se ubundi nuwahe? Na hano. Ni ba bandi bo mu bishokoro. Nzaba ari kurira mu nzira. Ako noneho yarayitwaye se? Yarayitaye. Ako si uwo mwana ko ni wallahi njye wamunyereka nkakwereka ibintu ndamukorera, ariko wowe reka nkwereke ibintu ngiye gukora, sibyo? Urabona ko aribwo mbe ngikibyuka, njye nta nubwo mbe mbizi kuri no hanze mba nzi ko ukiryamiwe, niwe wari wagiye kuzana. Ngiye kuzana ikoti rya high school. Raje kuyirenza. Ase petit, ikoti ryanjye riri he? Bahise bankubita. Ndetse ugukubise kandi. Nta kigenga ngo narune. Eh, wowe undi wigeze kugutwarira baro. Ikintu kigiye gukina. Uriya mwana ko nireka nkwereke ibintu tujye kujya kumukorera tukimugizangana nari mani nta n'ibintu by'imikino twanakiraho. Wagashya n'ukuvana. Ngwereke. Shyira hasi agakombe tugende ngwereke. Ugenda ubwo kigali byemewe none yaragukubise byajya ababariye sha. I'm Tenga Tenga, the superhero. Kumanina. Muzi ko mwamfata njye. Kumanina. Bamuha iryinyo, njye sinakubwiye ko nzakwishyura, mwambabariye. Urashize none. Ese undi mideli, ndashaka ubuzima bwawe. Reka ye. Erega wirira mwana. Ubu njye nabonye amarira menshi mu maso yanjye. Turi kucumba. Ese ko urwagashya rwanjye kurutogosereza imbwa? Ubu uracyari muzima. Urarira ibiki se hano hari bene wanyu bahari? Wari wabonye harya sha i Kigali harya ngo nagukuye amenyo. Abiri yose niyo wanankuye. Urareba kuki? Urareba kuki? Ko n'ibishigo tugiye kubikuramo uracyura iki? Ubwo nakuvanye amakuru si agaruka ngwereka akantu ugiye kujya gukora ndataguruka mu by'imbere ora urifata ujye ukabiri. Urarira ugiye kubona iby'imbwa. Bose uko Aka gatuza kameze nk'ak'inkoni. Kandi Imana izabana. Imana izaduhana. Ngiye kugukaranga. Reka ye. Niba uzi ukuntu bakaranga imbwa ku ipanu. Dore iyi mbwa yo mu rugo iraje guhaga vuba. Aho se garafure? We grand frère. Garafure. Dore cya gisenzi hano ma. Dore cya gisenzi cyagize petit frere. Kinarambiye Biba ngo kiriririshwa ayo ngayo umenye ko Kana mwese. Icyatanu cyanjye nzere kukizana. None petit frère ntabwo bakosa, ntabwo bindeba. Turi gucunga. Icyatanu cyanjye. Utari kuvuga baro yamujyaniye. Utavuga ikote ryanjye yatwaye. Nawe utwaye amafaranga se cyane ba? Bitanu byose. Kubita ingegera kwishyura. Kubita ingegera. Kubita, kubita, kubita nawe yishyura. Ikoti utari kubita ingegera. Niba murabona batari kumuhotera. Wabona reka mama kidobya kwereka system y'abasekirite ngo kidobya mama ngwino nyabwa system y'abasekirite sha. Reka mbwire nuze we. Nisoni. Yava ngo ni cya gicucu ngo naruno. Wowe mwibuke ukuntu twatandukanye bimeze, kanze nkwereke burya ngo naruno shamana ntabwo nakubwiye wowe uri kuntu twatandukanye ushaka kuntera amabuye. Ndetse njyewe ntitwahuriye, wagiraga kumbesera. Washaka barumuna banjye, simwizi ko ndi umutima wa pe uretse akantu twakoreshaga kitwa tendeka mushenzi ufata amaguru n'amaboko. Muri kumva mwagira muri kumva bigira ko amaguru n'amaboko Ntakindi hasi ni uwo mutsinda. Muhanda Kubita, kubita nambata ndabise kubita kubita Sindikopesha. Uri kubesha inyama zangahe? Amadeni y'iki kintu njye bwa turakirana. N'amadeni Amadeni y'abaturage. Mwambabariye. Ibintu byacu uremera kubiduha? Bamwe ki? Baharya. Ese mureke mbabwire. Basi mureke nikopeshe inkoni. Are you single? No. Urashize none. Amadeni y'abaturage tendeka mushenzi. Pfuye nabyaye. Hey. Sasa. Ya, turashize noneho.